Ngiye kuyababera ku buryo mwanditse. Nta soni, nta soni, ngewe urata rwose. Oya, oya. Ariko mana, Yego komanda. Meze? Cameze neza. Mvuye he? Camvuye guhaha. Mvuye kugura amatike. Nari mvuye nyine arayitara akamubona nagutumye ari. Yego. We dusigaye twirira amatike. Ugiye kurya amateke. Nibyo mushoba N'amame. Yewe ubu ni wowe. Ngende ujya kumusura. Ahubwo ngo nanjye kukwereka igisaza. Ngwino njye kukwereka igisaza. Ibyo kunsura bivemo. Ko yanguriye nk'inzu. Yaranguriye ndiyifite ndavuga vuga ati ariko kuko ufite umugabo ushobora kuba bati nzagutegera mu nzira Oya, wigiza. Ugiye kuneka ibaza amateke umushogoro yesu we none waranje Kujya kurya ibintu n'inkoko. Ndimo neza. Bandijyamo neza narabiye narahaze narabiye narahaze mana we Uzajyana n'igikoma cyangwa n'ifanta? Igikoma yesu we urumva umukobwa nkawe baguze. Ntabwo wemera ko nakize mbese mani agakobwa nako ni keza iryo ndakarara noya ndagurangiye. Serivisi byiza. Nibyo gusa si rero icyo gikweto. Reka twumve kino gitekerezo cy'abano bantu. N'ubundi baje ko batuzanye aha ngaha. Ntabwo ariko none uko bizi twizanye twe. Hari ikibazo se mfite amafaranga ubundi ndi mwambere abagore nkagira abagore barenze umwe. None ko uruzi twawe. Rwose uriva wihangane. Genda ndabona akanyogwe ibi bintu karacyari gashyashya iri joro nako ngarara. None se kugira ngo abantu batuzane batangiye bo biherere batangire kwiganira ibyabo. Ubundi nk'ibi ngibi mu bintu byatuzanye ibi byo birimo. Igihe ibi bintu ndabigashye. Ako wananzoma n'ubundi ko ariyo yayo. Oya nta kibazo ariko. Babanza ujye kukwakira. Amafaranga ndayafite. Dore ahantu nawe dore ahantu. Abandi basinziriye. Amafaranga yambaye babaza abagabo. Ntabwo uyu muntu ari kwiharaho. Amafaranga menshi. Nakize abandi basinziriye. Uyu mugabo umusaza arakize arakize. Ndabona bihaca Kuva mu kuva mu gitondo None reba cyane ndaguha kuva mu gitondo yambaye. Twaje hano urumva twaje hano tuvuye kuri hoteli epfo Miami kandi hoteli epfo Miami icupa ryaho rya byeri rigura 2000. N'ibindi bintu bitagenda. Urumva burusheti nta kibazo ni 2000. Ukanyogwe ayiwawe uyu munsi ndararira naga ndakurarira uno munsi ndagusamura da. Uramusamura yesu uransiga. Hari ikibazo se simfite amafaranga. Nese ko numva uri kumubwira wenyine nanjye utambwira. Mwese ndabasamura keretse niba kandi iyo umuntu afite amafaranga ahasamura uwo ashaka. Reka nisomere n'ubundi njyewe n'ubundi nta kundi byomera. Nta kibazo. Nose mu buzima busanzwe wari umeze ute bro? Bicaye nabi ntabwo ndi kubarebera rimwe. Abakobwa bazaguka. Yego ndabona nta kibazo. Umukire noneho turamugira nawe ugakira akira. Narakize cyane. Abazungu uri umukire we. Ariko ubundi mwe iyo mubibonye ntabwo mubibona. Turabibona. Reba uburyo uri n'umusitari ntiwamenya ko uri umusaza. Ndi umusaza ariko mfite amafaranga. Uratwika uratwika. Baguhe ji. Uratwika ni ukuri. Ariko ko mwabuze iki? Namushakaga gutumiriza agakoko nyine. Mbwirwa n'abantu. Ubundi ntakundi byomera. Reka nise mu icupa n'ubundi bya Byakoze uzi kwiha reba iki kintu uba wihaye. Ntakiza abandi basinziriye. Waragafashe ni ukuri biragaragara. Wibutse uri kwibuka ko ya mafaranga bayohereje. Bayohereje ariko ntuyahe bari abantu. Mba nta nzangaheze. Amafaranga ndaguha. Nayo mfite hano ndagutwaye ngo tuyamare. Nambaye inka. Mfite amafaranga. Kamba baba yiwawe. Nasundi mwabuze iki? Amafaranga ndayafite. Noneho uri mwiza shawe. Nibyo? Yatubajije. Ariko umva ahubwo wabona turi bukurwa. Ariko se ubundi ntabwo mwari mubizi. Uri mwiza pe. Ubwiza bwo rwose ndabufite. Kandi n'amafaranga ndayafite. Ego komana ko nubwo uri umukire se. Yesu. Oya hari n'imfite hano hakurya. Hakurya ngiye kubajyana. Mu kanya umukozi abatekera agakoko, sibyo? N'udufiriti. Undi muhekenye hekenya ayiwawe. Niko jambo muduherekeze sha njye kubaserekeza papa. Tubanze tunywe ubundi urajya kudukorere. Rega nakiza abandi basinziriye. Ngenda babwira ngo amafaranga ndagafite ndakize. Ruguru uri umukire pe. Shaburi iminsi isigaye ukeye. Nambaye inga. Ndakaze. Papa watuguriye akantu. Uratwika. Ariko ndababwira ngo amafaranga nagagize mfite imyaka 14. Papa. Bite sho mu amafaranga ganjye 700 ahandi gagiye. 700. Ntabwo twari tubizi. Ega nakiza abandi basinziriye. Amafaranga ganjye niko nshaka niko ganzanye hano gambe ngajyana. Amafaranga ganjye 700. Kangana n'izina ryanjye. Ibyo ndago bindeba icyo nshaka ni amafaranga ganjye. Ako ja ngiye kuma yanzu yo nakubwiye ikawe. Nese urayimuha nyine. Ni muhungu wanjye. Muhungu wawe ukinirikira amafaranga ganjye ukagajyana. Narakize ngukisha. Amafaranga ganjye 700 gari hehe? Ndusha amafaranga sha. Hari icyo kinzanye nze kugareba. Ndusha amafaranga. Ngiye kwa yanzu yanjye ikawe. Niba ndakurusha amafaranga ganjye kubera ikinze byo narakize nakize abandi basinziriye. Ukiriki amafaranga ganjye wagajyanye. Amafaranga ganjye wagajyanye. Mfite amafaranga. Amafaranga ugafite manzo be 700 ganjye ndahe. 700 gahe? Amafaranga ganjye mbikaga. Ndusha amafaranga sha, ndusha amafaranga wowe. None se niba ndakurusha wagajyanye. Sheri, tuza ndakwemerera kumwe na Seti kandi naragusobanuriye. Nge ndumva uyu ni muhungu wanjye. Ndago turakiranuka nanjye ndakubaha kuva umunsi nubwo uri muze uri papa wanjye. Nge ndago dukiranuka n'ukuri kw'Imana. Ubu waje kugasengereramo iki gakobwa. Amafaranga ganjye nigo ganzanye n'utagambwa umunsi ndakubahuka. Uri gukanga ndesha. Ndakubahuka. Ndungangesha. Nge ndago ndagutinya nguri papa. Ayiwawe Sheri. Bibaye inshuro nyinshi ku munsi ndago dukiranuka. Ako Sheri kutari kunyuka. Wabaye iki? Ndagusamura sha, ndagusamura. Nakuzanye none. Ese ko mwazanye? Wowe waje kugira ute hano? Waje kugira ute hano? Teruye umuraziranye. Hano waje kuhagira ute? Ntacyo naje gukora. Mukenyesha. Njye nagiye kugushakira ibyo urarya urangije uza mu kabari. Uyu muntu uko ari kugufataho ndavuze ko ari muzehe wanjye. Waruje guhahuza guhahira. Ariko sha uri gusakuza hano, uri gusakuza. Uyu mugore wanjye wamuzanye hano kugira gute n'amafaranga ganjye 700 wajyanye. Ni umugore wawe. Akaba umugore wanjye. Uri umugore we. Akaba umugore wanjye. Yesu we. Haguruka bakujana. Namuzanye nzi ko atari umugore. Oya narinje guhaha. Nzongera kukubonana na papa mu kabari. Tuzicana. Akira tubisomere musaza. Urabyumva? Urabyumva? Umwana wanjye ntago. Ntacyo nagutwara. Uwo 700 nagahekenye. Turabonana. Ndakubahuka ugu munsi. Nadusamuye Jean. Amafaranga ganjye 700 nutaha utagataha twicana. Akanyogwe. Nawe uzagaruka hano mwaka kawe. No papa. Ndakwica. Uzamugende. Agakiza abandi basinziriye ngo amafaranga 700. Basi wacu akirasoma. N'umuntu hari n'abasoma bagenda bagurira inkoko mwekenye. Ubatugurira. Urambwana we nazo turanamukubita none njya kugura kana n'uwa mugore we. Nimba ari nibyo. Nawe ariko meze nk'uwateranya urugo rw'umugore n'umugabo. Ubundi ngiye kubagurira inkoko mwekenye tugiye kujya mu rugo. Cyangwa nawe ta. Turaza kubisubiramo. Uze wakoze n'ukuri pe. Nase ubundi bigira. Oya reba ibyawe. Uyu Ntabwo bikurebe waheshenye. Ntiwongere no none bose wacu. Sosa nereze ibyo nisheri wanjye. Reka nisome. Reka mekenye. Kenya. Kuri kwikunda kandi wowe sheri narakize mfite amafaranga menshi. Yuko barabagenda. Ndafite amafaranga menshi. Njye kunda cyane. Uri umushyitsi wanjye ntabwo muziranye. Nta n'ibyo so wanyweye ubundi wagiye muziranye se ko ari njye wakuze. Uzi ko namenyana nawe mbere yuko nakuzanye umugore cyane. Ubwo nyine turasigarana. Umuntu wanjye mutwaye. Aramutwaye. Mbere yo mutamenyana. Wa mugore akaguru kawe gatangiye myiyi minsi ndi kubona bitaraza koroha nje nawe kuko niba utangiye kujya urajya gusangira na papa kandi umuzi uzi n'uburaya bwe buri kubona biriya bintu bizaduhira koko. Ariko sha reka tugere mu rugo mbone, reka tugere mu rugo mbone ngiye gusange mu kabari. Uriya ndi kugutekereza niba nakumirira mu muhanda gahita ngucagagura. Buriya sinzi ariko reka urambona, reka urambona njyewe nze gusanga mu kabari ndasoni ndasoni umva singubwire ngo njyewe ugu munsi sindakumenagura kandi ibintu bijyanye na hariya mu kabari njaka kubigucamo ku buryo n'ikindi gihe uzajya urareba akabari akariko kose no kujyana abagabo mu tubari ukazinuka burundu. Kandi narakubwiye ndi imisatsi ushyize ejo bundi none nderere ubu niyo kujyana kuraka hariya dasoni ngenje mu kiraka wowe ujye mu tubari ariko gihorere sha ndakwereka sha urushobora kuba uri kundeba gutya ndi gatoya ukagira ngo si urambona uretse sha njyewe njye guhaha njye mu kiraka ndikubanura mu mirima y'abandi wowe ujye mu tubari urata iyo misatsi ngusiga ku rugo nge nzi ko uri umubyeyi ugiye kunyitira urambona sha urambona twihute ujye kukwereka n'ubu nakumanyagura nko ku muhanda dore ngo arareba dore ngo arasa urareba ikisunganura urebe Sawa mani. Ubundi vipi wakini? Mbese ahubwo nawe wiburishije wakini. Nimero yanjye kwa ikoya wampaye kwa mayitabaho. Akareka njye nimero yanjye narayiguhaye ahubwo wowe ntabwo uba ufite gahunda wakini. Mbona nubwo nanditse ntabwo se nubwo ko nijijisha. Aba wijijisha wajya hako mwana wajya ugabanya ko turebe. Uraza kwimabona. Zana nyine turebe. Mani telefone ngafite ni ID yanaza gato. Ubwo nyine ni imiciriritse wakina. Ntazibiciriritse ntabwo yahamagara abantu. Uriya nyine uriya musaza wamubona. Umusaza ese aho wakoze cyane. Uzi ko umusaza yanyemeje. Yarakwemeje. Mani yarari seri. Gacupa kujyora yaritindanye ma. Naritindanye nyine kubera ayikomereze nyine hari gano yacu. Mama hapo nyine yura musaza. Ahubwo nibyo twari turimo. Uriya musaza urasise. Kiva Musanze hariya. Ese ko nawe wa mwana ateretaga mutoya. Kandi mwana mwana yari umwana mwiza, njye nari namumurange ariko nanjye numvaga namukunze wakira. Nawe urakatsindwa. Numvaga namukunze wasanga wabonaga yari afite ku note man. Reba uburyo yabaguriraga. Ariko njye ntabwo nsoma, njye ntabwo njya nsoma. Sama n'ubundi ko rero mbona bazisoma batazi ko ntatswe wera. Akare njye ntabwo njya ndeba. Nzashaka nkuguriye inzoga. Ubwo wakintu uzanyereka icyana cyawe ko nawe utumbwira ngo ugiye gushaka kutambwira. Sha uzi kuru cyantengushye sha. Byagenze. Abyehoriye ubuse nicyo kiba kihore. Uragatsindwa ari wacu birabi. Ngahore. Nese ko mba mbona njye nabonaga muri mu ruravu. Tabata abantu bari mu rukundo byanya. Twaturirimo nyine ariko birangira byanze nawe. Okay dusubire kuri uriya musaza naringiye ahandi. Nese uriya musaza. Ariko muri birarebagara. Byihorere njye numvaga naguyemo. Nyine wowe ariko uriya musaza yateretaga uriya muntu mushaka kumugira n'ikintu mupfa niyo mpamvu ukomeje kubikomataho cyane. Nakomeje kubyumva. Nose wowe ntiwabyumvaga watinda. Mani ntabwo nsoma. Uzi inzoga ukuntu ihenze. Nyine ndabizi ntabwo njya hano handitse ngo iki? Nanjye se nzi gusoma ahubwo uzanyigishe. Iyo usomyeho rero uhita umenya no gusoma. Ngo ngwiki? Niba atari genda ntabwo nabyemera urambye. Urabura kungurira ka byeri. Uzi ko amafaranga iba nyakujya wakina. Ngenda ungurira akantu. Ariko n'ubundi se ko tatabuza usanga ntabwo yakubura nabye. Ayo mafaranga ni makeya ahubwo nyine numiriza akantu nanjye mbe nzo. Nuko aho uri gusuzugura rero naguze ahubwo utazi n'agaciro kayigura. Uzi ko aya ngaya mfite. Iyi ngiyi kereka unitabaje undi muntu akangurizaho nibwo nabasha kuyigura. Tujya mu ruhare wakintu. Mani jya ugabanya wajya ureka. Ubushaka twa uwo musheri se ninde uri kuguhamagara? Kandi wabona ari cya cyana kiri kuguhamagara. Cyane cyanesha umutwe gira sana. Kandi jya uko byo ufatira. Njyewe unkunda. Kandi njye mfite umugabo mana. Uzi ko ari abantu bari kutwumviriza kimwe. Nese batwumva ari ibirenze ninde se ucinzwe? Nta muntu ucinzwe. Wankunze nyine ndabona ko wankunze ntukicara tukabiganira. Nubwo wazanye na bosi nyine akaba naguteta akabona andusha n'inote. Mana afite amafaranga. Uriya musaza afite uzi ko narebye nkacira amazi mani. Ese nyibitonde wowe ibyo ntukagire irari. Ntukararike n'amafaranga. Afite kure ubu se waba udafite nk'icumi nkagukurikira. Ariya nayagendana ariko nkubwije ukuri ko kwa nyawe uriya aturuka mu cyaro cyahandi. Nese ko aturuka mu cyaro akaba afite amafaranga ayakurayo. Uzi ukuri bayagurije abatipe ngo bayamuhe akagenda nyine ngo ayafite. Ntabwo reba uburyo kandi mbona ari irasitama. Utandeba uku nguku. Mani ni irasitama. Utandeba uku nguku yego ndaciritse nanjye ntabwo usuzuguritse cyane. Usuzuguritse ubu urasuzuguritse. Reba iyi nkweto wambaye ari gusuzuguritse ye. Ntiyandiciritse se. Ntabwo ujya ubona. Ayo ayigororotse niyo ntacyo atwaye. Yagabanya sha. Mani ariko nawe ibintu uzana ntabwo aba ari. Ntabwo aba ari.